Hello, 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 mwiriwe neza. Tubahaye ikaze kuri Flora 250 TV. Ndizera ko mumeze neza, nanjye meze neza n'ukuri. Nkomeje gushimira n'abantu murimo gukora subscribe. N'ukuri ndabashimiye, ndabashimiye cyane cyane cyane. N'ukuri Imana ibahereze umugisha pe pe. Yego, abantu murimo gusharinga ibiganiro byanjye, abantu murimo gukora like, n'abantu murimo gutanga comment, n'ukuri ndabashimiye. Rero uyu munsi ndavuze ngo reka ndeke gukomeza subiza abantu bari kuri WhatsApp gusa, nubwo hari ikindi kiganiro nari ndimo gutegura bitewe n'ibyo abandi bantu bambajije. Ndavuze kambanze subizemo kuko nabonye harimo abantu batwite, abantu barwaye igifu, bagiye babaza ibibazo bitandukanye, kandi nkeka ko bashobora kuba batanyandikiye kuri WhatsApp. Hari abo nageragezaga nkasubiza, hari n'abo nasubizaga. Rero ndaje kugira ngo mbanze nsubize, kugira ngo n'urimo kubikora amenye ko nibura akora ibintu biri mu murongo mwiza, kandi nizera ko tuzabigeranaho neza cyane, kuko ndabizi ibintu byose birimo ubushake biba ari sawa. Aha, uyu munsi rero nashatse gusubiza ibibazo bimwe na bimwe nabonye. Hari n'abo nashubijemo ariko n'abo wenda nashubije, reka wenda mbasubirizeho. Harimo umuntu nabonye wanditse ngo umuntu utwite yakora iriya regime, ntago ari byo rwose. Umuntu utwite ntago ari byo, kuko urumva uba ufite undi muntu urimo kuyobora umubiri wawe, ukeneye ibintu kandi utagomba kwima. Rero ntago ari byiza kufata biriya bintu utwite. Gerageza ubanze ubyare, niba urugejeje amezi ane atandatu aho nta kibazo. Kandi nabwo uburyo wakoreshamo, kuko uba ufite umwana mutoya, uburyo ukoreshamo ni uburyo bw'amata arimo turmeric. Ntabwo ukoresha wowe bwa buryo bw'amazi ashyushye akazuyazi arimo turmeric n'indimu. Wenda habaye hatarimo indimu aho nta kibazo wabikoresha, ariko indimu iri muri bya bintu bituma bwa buryo bwihuta gukora neza. Rero indimu si nziza ku muntu uba urimo konsa, ariko wumva ko warengeje icyo gihe nta kibazo. Mu gitondo ushobora gukoresha ya mazi na ya turmeric na ya ndimu yawe, ariko amazi yari akazuyazi nta kibazo. Ubwo buryo wabukoresha, umwana yararengeje amezi atandatu yaratangiye kubona ibimufasha, bya bindi twita ngo nifashabere, aho wabukoresha nta kibazo. Ariko cya gihe umwana aba akiri ku ibere gusa, wakoresha uburyo bw'amata na turmeric. Ariko ikiyiko ntiwuzuze ngo uzane ha agasongero ya ucyuzuze kwa kundi gutya, kiba kiringaniye ngo kwa kundi nabyerekanye muri ino video irangiye. Wakuzuzaho gutya gakeya ugashyira mu mata y'akazuyazi ukavanga ukanywa nta kibazo. Ndizera uburyo bwo kubikoreshamo mu gitondo na nimugoroba, ubwo buryo wabukoresha nta kibazo. Aha, ikindi nabonye nabonye ariho umuntu ufata turmeric akiri mbisi akangwa akayirapiramo. Oya, ntago ari byo, ntago ari ukuyifata ngo uyirapiremo. Uburyo wakoresha ni uburyo bwo kubanza ukayikuraho bwa bushishwa, ukayanika ikuma, yamara kuma ukayisya hakavamo ifu nziza, nibwo buryo bwiza. Hariho n'abo nabonye bayibuze, nibura wenda wagerageza ukajya mu marimatasiyo, ndibwira ari bo wenda bataba bafite wenda ukuntu baba bayivangiramo, kuko isa nk'aho ihendamo ku mucuruzi. Urumva ashaka ibimworohereza akayituburamo ukuntu, ariko uyibonye ya yindi niyo uba wizeye neza, kuko uravuga uti iyi ngiyi ni umwimerere koko. Ye rero uwayibuze wenda akabona ifu nacyo yapfa kugerageza ubwo buryo, ariko nk'utarwaye igifu nawe avuga ati wenda amata yangora, yakoresha bwa buryo bw'amazi y'akazuyazi agashyiramo ya turmeric y'ifu n'indimu nta kibazo, nabyo ni mu gitondo na nimugoroba. Ariko nibyo navugaga, ibyo ngibyo bisaba ku muntu wabanje gutsinda ikintu cy'imirire. Ushobora kubifata ariko mu kurya bikaguma, ariko hakundi n'ubundi ugasanga bya bindi urimo gukora ntacyo byagukorera. Icya mbere ni ukubahiriza imirire, ibindi biza birimo kunganira ya mirire yawe. Yego, niba uvuze ngo wenda mu gitondo mfashe breakfast, umaze kuyifata ushyizeho ya ji yawe ya limoni irimo turmeric, cyangwa se ufashe ya mata yawe arimo turmeric. Ariko ibyo byose yaba ari ji ya limoni irimo turmeric aba ari akazuyazi, yaba ari amata arimo turmeric aba ari akazuyazi. Hari n'uwo nabonye ngo amata ajyamo indimu, ya ntago bibaho rwose, ntago bibaho. Amata ntago ajyamo indimu, amata ajyamo turmeric yonyine.
ubwo habaye hariho n'undi wabitekerezaga gutyo, ubwo ndibwira ko mbisobanuye kugira ngo n'undi wari urimo kubikora nabyibeshyeho. Yego, ariko nibura muri ya masaha wenda nk'abari bafite gahunda yo kuryama mu gitondo, ibiryo bya mu gitondo murabizi bitera umubyibuho, ibyo ngibyo wagerageza ukabyirinda, ukabyuka ugafata ya ji yawe yarimo n'irimo turmeric, cyangwa se niba ari amata arimo turmeric ushobora kuyinywa, wamara kuyinywa ugakoraho ka gasiporo kawe, wamara kugakora cyangwa se n'ikibyuka ukabanza ugakora gasiporo hanyuma ukanywa ya ji yawe. Ubundi unyweye amata arimo turmeric numva nta breakfast irenzaye, kuko byonyine uba unyweye amata, usibye kiba cyiyongeyemo ni cya kindi kiri bufashe ya ibinure byawe kudakomeza gusembura umubiri. Mba numva ibyo ngibyo bihagije, ukaza kurindira ya masaha yawe wateganyije yo kuriraho. Ubwo ndabara nyine kuri wa muntu wenda kurya bisa nkaho kubireka byose masaha yose biba bigoyemo. Mbese icy'ingenzi wowe kontorora imirire cyane cyane kugira ngo nujye no gufata ya ji cyangwa se ya mata arimo turmeric bibashe kugufasha, biragufasha pe kuko bibasha kumanuka vuba vuba. Yego, ndibwira ko wenda nk'ababitangiye ndibwira ko bari bugende babona feedback uko barimo kubikora bitewe nuko babashije kugabanya mu bijyanye n'imirire. Kandi muzaduha ubuhamya muzaduha ubuhamya ku wabyubahirije, apana kunywa ji irimo turmeric n'indimu, n'unywa amata arimo turmeric ariko imirire ikaguma ariko akunda akavuga ati wapi ubyubahiriza uwo ni sawa. Hariho abantu bambajije ngo navuyeho ngo ibiro bingahe, kuko njye urumva icyo gihe nabikoraga ndi ku mashuri rimwe simbibone ubundi nkabibona, ariko aho nabaga mbyitereye kuko mu byumweru bibiri nahise mvaho ibiro 8, ariko urumva nuko nari nabirakariye koko, nari nabirakariye mbikeneye ko mbigabanya. Rero nawe nubitangira gahoro ubishyizemo imbaraga, umunsi uzabona avuyeho ibiro 2 uzamenya ko imbaraga uzongereye na 3 byavaho, ukabona ko wongereyeho na 4 byavaho. Ubushake n'umuhate bituma wiyima bimwe na bimwe, bituma hari ibyo ugeraho. Rero ndizera neza ko muza kubikora neza mukabikurikiza neza hanyuma ibintu bikagenda neza cyane. Ndibwira nashubije wa muntu utwite, ndibwira wa wundi warabirapiragamo, ndumva ibibazo abenshi bagiye babaza ndumva nabishubije. Hanyuma ariho n'uwambwiye ngo wowe ntagashaka kunanuka, arashaka kunanuka mu nda gusa honyine. Rero uwo nguwo ni wundi numvaga aricyo kiganiro kiri buhite gisohoka, ariko navuze na mpamvu yo gusohora ikindi kiganiro kandi hariho ibibazo bibaza bimwe bitasobanutse. Hariho ubona ateye neza ariko yumva ashaka inda ye kuba ari igabanyuka handi akagoma nyine afitinga neza, iyo siporo tuzayizana. Aha, ubwo hari ikindi nari nibagiwe. Nabonye hariho umuntu uvuga ngo ku muntu babaze nta kibazo rwose, byageze kuri ya meza nupfa kuba bya bindi usibye ko hariho nabonye ko kubyara neza, ubundi kubyara neza n'ubundi ni ukuva uri muzima ufite umwana gusa. Ibyo tuvuga wenda wakorewe sezeriyene nibo batayikoreye mu buryo bwo kugabanya mu nda vuba, mu buryo bwa bindi twita ngo ni ukuyihambira, niho buryo butandukanira bwonyine gusa. Ariko mu bijyanye no kugabanya ibinure kujya kuri regime akenshi babihuriraho, icyo bibadahuriraho ni ukuyizirika inda ngo uyihambire. Wenda na za siporo navugaga ku muntu ukiri mu mezi angahe atandatu angahe ndi bifite ikintu kibabaramo, ariko ku wabyaye neza hari udusiporo tumwe yatangira gukora ibintu bikagenda neza. Ariko ku muntu ufite umwaka n'igice ibyo arabikora rwose utwo dusiporo, kuko nanjye ndibwira ko hari uwo mfite uri muri icyo kigero kandi ndazikora rwose. Abdominal ndayikora, za zindi zose ndazikora, gusimbuka ndabikora, umugozi ndawusimbuka, kandi ndibwira ubwo ndimo gusubiza ba bandi bakorewe sezeriyene, ni ukuvuga hombi mafiteho experience, ubwo ndimo kubwira ko nta kibazo bitwara, upfa kuba amezi 4-6 ageze wabikora, kuko nta hantu bihurira no kuba wonsa rwose. Ndizera ko bibayeho clear. Noneho nawe umuntu uri bwongere kubigiraho ikibazo, usibye ko hariho umuntu nabonye uvuga ngo ngo ibintu wizeye niba ari byo ngo uzabanze utwereke ifoto. Ifoto rwose nababwiye ko iyo nzayibereka nuko ahantu ndi naho izo foto ziri ningira amahirwe yo kujya iyo foto rwose nzayibereka. Rero nihangane
ubwo abatarabona ifoto kugira ngo bibe confirmed mwihangane ariko icyiza yuvuga ikintu ariho wari ukuzi kabisa aba ari byo yego kandi ndizera ko nimumara kuyinjiramo ukabona ko ibiro byawe birimo kuza ufatireho n'uvuga uti nabonye ikibigabanya ubwo nimara kubigabanya nzongera nirire nk'ibisanzwe nibyo njya kugaruka mbikore kwa kundi oya bikore neza ibintu bikende neza sibyo byiza okay ndizera ko bigiye kugenda neza mwebwe mwari mukeneye siporo z'abantu babazwe bakorewe cesarienne sorry ariko ubwo byose ni kimwe nuko tubitandukanyije mu mvugo ariko byose ni kimwe izo siporo turazikeneye tuzazizana vuba mu minsi iri imbere na wa wundi ushaka kugabanya munda gusa kugira ngo ariho ananuka gusa ushaka kunanuka inda gusa tuzabikora nabyo kugira ngo mubashe kubireba none ufiteho icyo yumva akeneye kumenya nta kibazo rwose yego ikiza cy'agatimeriki rero n'umuntu ufite ikibazo cy'imihumekere kabisa irabikora fresh ubwo ndizera ko ibintu biri buze kugenda neza n'ibindi biganiro byo kuri Flora 250 birakomeza gutambuka rero reka mbashimire ndumva ibibazo mwibazaga ndumva mbishubishe sibyo rero reka mbashimire ariko nawe ufungura ikiganiro basi kora kuri subscribe nakitwaye rwose kora subscribe na like nakitwaye kandi niyo comment uvuga uti hari icyo nabivugaho no gusharingana ubumenyi nta kibazo wabivuga nundi akagira inunda akareba icyo yakongeramo cyangwa se buryo inama zirafasha hari ukuntu ubu byumva kandi bishobora gufasha umuntu muri izo siporo ukabona avuga uti siporo nziza niyi kuko twese tuba tuzikeneye yego kandi rwose mba nzikeneye umbwiye ngo araga siporo kagenda gutya ubona agakora kuko nanjye nkeneye ko ibintu bigenda neza kurushaho bitewe n'uko umuntu aba byifuza rero reka mbashimire n'ukuri mwebwe mwamaye mwanya kandi mukomeje kunyereka ko mushyigikiye kandi nanjye ya ibitekerezo byanjye nibyo numva nibitsemo nifite tuzabisharingana reka rero mugire umugoroba mwiza aho bugorobye aho bukeye mugire igitondo cyiza murakoze amahoro y'Imana abane namwe bless you.